cyane mu kiganiro cy'uyu munsi. Nizere yuko umeze neza kandi uri kugira ibihe byiza aho uherereye hose. Muri kumwe na Natasha Kiza nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero, niba uri mushyashya uje kuri channel, ntugende udakoze subscribe kuri channel yacu kugira ngo uje ubasha kubona video nshyashya nzaba nashyizeho. Ikindi wibuke ukanda ko kazogera karaho hasi kugira ngo kajye kakumenyesha niba nshyizeho video, akukanya ube uwa mbere uhita ubona video y'umunsi. Uyu munsi rero nabateguriye video iganiriza abakobwa mbereka abasore iyo bari mu rukundo nyarwo rukomeye cyane, nibihe bimenyetso bagaragaza. Uyu munsi rero mbafitiye ibimenyetso bine gusa bigaragara mu byukuri iyo umusore ari mu rukundo. Iyo umusore rero ari mu rukundo, ikintu cy'ambere uzabona akora niki? N'umwanya we aguhereza ikindi, ukabona yuko agufasha mu bintu bitandukanye umunsi ku wundi. Iyo umusore ari mu rukundo mu byukuri, ikintu kitwa umwanya ni ikintu gikomeye cyane kuri we, kuko hari ibintu byinshi ashobora kuba yakabaye arimo, ariko mu gihe aguhaye umwanya we, mu gihe ubona yuko urimo urakora n'ibintu ubona mu byukuri bitari interese kuri we, ariko ukabona yuko ari preza ari ruhande rwawe, icyo ni ikimenyetso cyiza cyane kiranga umusore uri mu rukundo byukuri. Sinzi niba muzi abasore bamwe na bamwe umenyana nabo uyu munsi, ukabona akuburi umwanya totalement 2 weeks, hagaci zindi 2 weeks utazi naho aherereye mu byukuri, uheruka gusa ufite nimero ze cyangwa se akwandikiye cyangwa se mwahuriye ahantu, ukabona umubano mu byukuri uhisurangirira aho ngaho. Ariko uyu musore ari mu rukundo byukuri, uwo mwanya ntawubura. Abura umwanya w'inshuti, akabura umwanya w'abavandimwe, akabura umwanya wa activities yakoraga, akabura umwanya mu byo yakundaga byose, ariko wowe akakubonera umwanya. So telefone ye ugasanga mu byukuri muri kumwe nawe 5 kuri 5, murimo murakomunika, ukabona ni 50% 50%, si umukobwa usuvuga cyangwa se umuhungu uvuga, urabona yuko conversation yanyu mu byukuri iri ku rwego rwiza cyane, ku buryo ari umuhungu yumva yuko nta kintu ari kwigayaho cyangwa se umukobwa. So, ikindi rero ahangaha nakongeraho kuri icyo kintu cya mbere navuga, aragufasha cyane mu bintu bitandukanye. Umusore ugukunda mu byukuri, niba ufite ikibazo runaka, uzabona 80% ni uhangayitse cyane kurusha uko wowe waba umeze. Ubona yuko yataye umutwe kuko ashaka kugira ngo icyo kintu kibanze gikemuke kugira ngo usubire muri mood wari urimo. Urugero, ushaka kuba unarwaye kano kanya, ushaka kuba se ufite ikibazo runaka cy'amafaranga, ushaka kuba ufite deni runaka, kuri we arahaguruka akaza akakwereka yuko ari capable. Abagabo nicyo mbakundira cyangwa se abasore, ubona yuko bafite iyo role iyi yo kuba aba leader cyangwa se yo gukemura ibibazo vuba vuba. Iyo rero umusore ari mu rukundo byukuri, ibyo bintu araza akabikemura 0 minute. Icyo ni ikintu kiranga iyo umusore ari mu rukundo mu byukuri, aharanira kukubona uri happy every day, ntaharanira kukubona yuko wajya down. No, umusore ugukunda agomba gushyira inseko ku maso yawe buri munsi, umunsi ku wundi. Icyo ni ikintu cyiza rero cya mbere ugomba kubona kuri uwo musore. Ikindi kintu cya kabiri hano nakongeraho, iyo umusore ari mu rukundo rwa rundi nyarwo kabisa, agukundira wowe uko uri. Guys, iyo uri umukobwa uteye gutya cyangwa se ufite ibintu runaka bimeze gutya cyangwa se wambara gutya cyangwa se witwara gutya, you know, kuri wowe kumva yuko ntacyo bikubangamiyeho, umusore ugukunda byukuri agukundira uko uri, ntago ashaka kugira ngo aze muri vi yawe atangira guhindure. Umusore rero ugukunda mu byukuri araza ataje mu buzima bwawe ngo agufatire decision cyangwa se ngo ahindure who you are, ahindure ibitekerezo byawe, ahindure dream yawe, ahindure buri kintu cyose, ahubwo araza kugira ngo mufatanye buri kintu cyose, niba abona yuko kibafitiye akamaro mu byukuri murakigaho icyo kintu kugira ngo gikomeze kizabafashe ndetse no mu bihe biri kuza. So umusore rero ugukunda mu byukuri nta n'umunsi n'umwe yumva yuko yakwifuza guhindura uwo uriwe cyangwa se ngo ahindure ibyo ukunda cyangwa se ngo ahindure
buri kintu cyose wumva yuko kigufitiye wowe akamaro. Ikindi kintu cya gatatu kiranga umusore ugukunda nyabyo, uyu musore uzasanga buri gihe amagambo ye ahura n'ibikorwa bye toujours. Ibyo yavuze byose ubona yuko abishyira mu bikorwa. Ntabwo ari wa muntu ukubyira ikintu uyu munsi, abo bantu nkunda kubita ngo ni banzanzanza. Ibintu byose usanga babishyira mu nzagihe, ukicara aho ngaho uzi uti ya yarabivuze ariko nzabibona mu nzagihe. So ibintu bye byose iyo ari mu rukundo nyarwo, ibyo akubwiye agomba kubishyira mu bikorwa. Niba hari ikintu navuga hano, umukobwa uwo ari we wese abika mu mutwe we ni amagambo upromettinga uwo muntu, ukamubwira uti nzagukorera iki ngiki, cyangwa se nzaguhamagara uyu munsi, cyangwa se tuzahura umunsi runaka. Wowe musore rero, niba utangiye ku reschedulinga uwo munsi, cyangwa se ugatangira kwica gahunda zanyu, niba mwari mwavuganye muti tuzahura uyu munsi ukabihindura iki cyumweru, wundi munsi ukawumuha ukongera ukabihindura, you know, icyo kintu ntabwo ari cyiza cyane nka sinye y'abantu bari mu rukundo. So iyo rero uri umusore ufite imico myiza nk'iyo ngiyo yo kuba wavuga icyo uvuga cyose ukagihuza ukagishyira mu bikorwa, ni ikintu cyiza gifasha abakobwa, kubera yuko kwiga kugira trust muri mwebwe, cyangwa se kugira icyizere muri mwebwe, bigatuma dukreatinga feelings zo gutuma tubizera, ku buryo ibintu byose mutubwira akenshi tubyakira, kuko tuba tuzi tuti uriya muntu ni mwizerwa, uriya muntu amagambo avuga akenshi ayashyira mu bikorwa. So icyo ni ikintu cyiza rero, iyo uvuga ibintu ukabishyira mu bikorwa, nta kabuza umukobwa yakubonyeho karakteri nk'iyo ngiyo, ni karakteri nziza cyane inezeza abakobwa. Ikindi kintu rero cya nyuma ahangaha kiranga umusore uri mu rukundo mu by'ukuri, iyo umukobwa akikubonyeho, guys, aragufata akakugundira mpaka, kubera yuko ababona yuko mu by'ukuri uri umuntu ufite agaciro kandi umuba. Icyo kintu ni ikihe rero? Iyo umusore ari mu rukundo mu by'ukuri, ntago akwihutisha guhita muryamana nawe. So iki ni ikintu gikomeye cyane iyo kibonyeho umusore ufata ingamba nk'izo ngizo. Hari abasore benshi bakuzaho mu by'ukuri target ari imwe, yumva yuko ati niba menyanye nawe icyumweru, cyangwa se menyanye nawe amezi runaka, menyanye nawe igihe runaka, ati intego yanjye nta yindi nuko agomba kunyereka ko ankunda by'ukuri, nuko tugomba guhita turyamana nawe. Uyu musore rero niba agukunda by'ukuri, uzabona abigendesha buhoro aho kugira ngo abyihutishe akubwira ati reka duhite tukora ibi ngibi, nuko akeneye kugira ngo abanza kumenye niki wishimira, niki ashobora gukora cyatuma ugira mude yo kumva yuko mu by'ukuri uri tayari kugira ngo 50% 50% ntibituruke gusa ku ruhande rwe, kuko we hari ikintu yumva ashaka kugira ngo akemure, ariko muri wowe wumva yuko utari tayari. Mu by'ukuri abigendesha buhoro kenshi gashoboka, kugira ngo abanze agutegure za feelings nkora ngarukaho buri munsi, yuko mbere yuko umukobwa yumva ko akwishimiye, ni wowe uburyo umwitwararikaho, ku buryo bimugarukira bigatuma yiyumva akunzwe, cyangwa se yumva yuko nta kintu na kimwe, you know, kimuhungabanyije mu bitekerezo. So rero mu gihe utamweretse yuko uri gushyiraho pressure, cyangwa se uri kumwereka yuko agomba gukora ibyo wumva wowe ushaka, so icyo ni ikintu kimutegura muri make akabona yuko uri umuntu ugira ikintu cyo kwihangana muri wowe, ibintu byawe bigendesha buhoro ntabwo byihutisha nkuko abandi bose baza bihutisha ibintu. So ni byiza rero yuko mu by'ukuri habaho ikintu cyo kwihangana, mushobora no kwihangana kugeza ku munsi wa mariage, which ni byiza cyane, nzabigarukaho muri indi video mbaganiriza impamvu cyo ugomba kurindira gukora ibyo ugomba gukora mbere yuko wubaka urugo cyangwa se ugira umuryango wawe. Kuri ikintu cya kane rero, murabizi yuko hari ibintu byinshi cyane bigenda bigarukaho, usanga hari consequences nyinshi, usanga abakobwa benshi bagenda bahura nazo, ugasanga kubera kutitegura cyangwa se kubera kuba
wakoze ibintu mu by'ukuri bitakurimo nyuma bikaza kuzana izindi ngorane ziruta icyo gikorwa wakoze ako kanya, swa turatwite, swa tuvanyemo indwara, swa habayeho ibintu byinshi cyane bitandukanye, mu by'ukuri ugatangira kuregreta nyuma yuko ukora icyo gikorwa. Ni byiza rero yuko ushyira ubwenge ku gihe wowe mukobwa mbere yuko ukora ibikorwa nk'ibyo ngibyo, you know, kubera yuko consequences ni nyinshi cyane. Rimwe na rimwe ukabunuzanya umwana muri iyi si nta utari wabyiteguye, you know, ugatangira guhangayika, ugatangira kuvuye mu shuri se cyangwa se akazi karakunaniye kubera yuko hajemo izindi responsibility, ugasanga uwo musore wakwihutishije gukora ibyo bintu nawe ntago ari capable yo kugusupportinga, bamwe bakanakunga bakagenda, ukabona yuko ni wowe usigaye aho ngaho, ni wowe ubaye miserable. Ariko icyo gikorwa mu by'ukuri wakagombye kufata umwanzuro wa kigabo, ukavuga uti you know what, mfite iyindi plan, mfite ubundi buzima ndi guplanifiye imbere yanjye, reka tubijyanishe buhoro buhoro kugeza igihe nyacyo wumva kuri capable yo kusupportinga ubuzima bwanjye, ndetse niba yajemo n'umwana niba uri capable yo kumusupportinga, cyangwa se niba uri ready yo kugira ngo twubake urugo rwacu. So mbere yo kwinjira mu bikorwa nk'ibyo ngibyo ukabanza ugatekereza mbere yuko ubikora. Ni byiza rero kwitonda cyane ukamenya umusore ki ugufitiye urukundo n'umusore ki ushaka kugira ngo yigire muri ambiance zisanzwe. Alright, nibyo ngibyo rero nabateguriye uyu munsi. Nizere yuko mu byukuri abakobwa muri aho ngaho ndabakunda cyane, ndetse n'abasore namwe ndabakunda, ariko reka dukundane kandi twubahana, mu byukuri bizadufasha cyane kugira ngo urukundo rwacu rugere kure cyane. Naho uta rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.